kumushima ije kugutaka kumivugwa n'ibisigo kumamajwi meza Kw'izina ry'Imana Data nta Mwana nta Roho Mutagatifu. Inema y'Umwami wacu Yezu Kristo, urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane na hamwe. Bavandimwe mwese tujye gufatanya iki gitambo cy'Ukaristiya. Mu Ivanjili ya none turumva Yezu aburira kandi ahwitura abigisha amategeko n'abafarizayi. Icyo Yezu abagaya ni uburyarya bwabo. Arabagaya uburyarya bagaragaza mu mibereho yabo no mu migenzereze yabo. Ibingibi rero bikagaragaza ko Yezu atihanganira ubuzima bw'ikinyoma. Yezu ashaka ko ubuzima bwacu, ashaka ko imibereho yacu ishingira ku kuri. Tumurikiwe n'ijambo ry'Imana, dusabirane kugira ngo ubuzima bwacu bwa Gikristo bugira injyana. Ubuzima bwacu bugira injyana, ibyo twemera, ibyo tuvuga n'ibyo twifite mu mutima wacu tubigaragarize mu bikorwa byacu, tubigaragarize mu buzima bwacu bwa buri munsi. Muri gitambo cya misa turifatanya n'abavandimwe n'imiryango yadusabye inkunga y'isengesho, turifatanya n'abasabira abo bitavye Imana, turifatanya kandi n'abandi bashimira Imana n'abandi bafite ibyifuzo binyuranye bifuza gutura Nyagasani. Turifatanya n'Ingabire Marie Josiane usabira Annonciata Ikimpaye witavye Imana. Umukristokazi arasabira Mectilde Mukasharangabo, Rose Maziyateke, Semforose Mukamwezi na Helena Mukamurara bitavye Imana. Umuryango wa Rwigimba Augustin urasabira Augustin Rwigimba na roho ziri muri purgatori. Umuryango wa François Ntagozera urasabira François Ntagozera, Viridiana Mukarunyange
na Francine Kamugisha bitabye Imana. Umuryango wa Maître Rutagengwa mu Kigasafari urasabira Maître Rutagengwa mu Kigasafari bitabye Imana. Umukristo arasabira Alfred Mutebwa na roho ziri muri purgatori. Umuryango wa Gakindi Vincent urasabira umwana wabo Camila Umuratwa Gakindi witabye Imana. Umuryango urasabira umwana wabo w'Umukiza Ivan witabye Imana. Abana b'umuryango wa Adeyeye Doni na Nyirando w'Umwami Agnes barasabira ababyeyi babo bitabye Imana. Umukristo arasabira roho ziri muri purgatori. Turifatanya kandi n'umuryango wa Modeste Nkomezamihigo na Agnes Mbabare Mpore bashimira Imana imyaka 22 bamaze bahanye isakamyo ryo gushyingirwa, kandi bakanashimira Imana kubera yubira imyaka 50 Modeste Nkomezamihigo amaze avutse. Isengesho ryabo ryo gushimira bakarimiza ku mubyeyi Bikira Mariya. Umukristo kazi arashimira Imana ibyiza yamugiriye mu myaka 25 amaze avutse, kandi arasabira ababyeyi be gukomera mu kwemera. Isengesho ry'akarimiza ku mubyeyi Bikira Mariya. Umulisa Angelique arashimira Imana imyaka 41 amaze avutse n'ibyiza byose Imana yamugiriye n'ibyo yagiriye umuryango we. Isengesho ryo gushimira akanimiza ku mubyeyi Bikira Mariya. Umukristo kazi arashimira Imana ibitangaza yamukoreye. Nyiramariza Beatrice arashimira Imana kubera ibyiza yamukoreye binyuze kuri mutagatifu Yohane Baptiste. Umuryango wa Kwizera Jean Marie Vianney na Mukashyaka Renata urashimira Imana ko ababyeyi babo Bwanakweri Jean Bosco na Mukanyundo Filiberta bamaze imyaka 36 bahanye isakamyo ryo gushyingirwa. Umukristo arasabira abanyabyaha ku isi hose kugira ngo bahinduke. Umuryango wa Hategeka Augustin n'uwa Maria Catherine barashimira Imana imyaka 30 bamaze bahanye isakamyo ryo gushyingirwa. Umukristo kazi arashimira Imana kubera ko yamukirije indwara COVID-19 yari yanduye. Umuryango w'abakristo urashimira Imana kubera umwana wabo Izere Marie Christelle ujuje imyaka 9 y'amavuko, kandi bamutuye Yezu na Bikira Mariya. Umubyeyi arasabira abana be kugira ngo arusheho kubana n'Imana. Isengesho ry'akarimiza kuri Bikira Mariya utabara iteka. Bavandimwe, ni mucyo twambya byacu kugira ngo dushoboke kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemera imbere y'Imana ishobora byose, bavandimwe, ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze, mu byo nirengagije gutunganya, kuko nacumuye rwose. Cyo gutuma ninginga Mariya Mutagatifu iteka n'abamurika bose n'abatagatifu bose, namwe bavandimwe, umusabire ku Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, yidukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amen.
dusabe. Nyagasani Mana yacu, wowe utuma abayoboke bawe bahuza umugambi, uha umuryango wawe gukunda icyo utegeka no guharanira ibyo basezeranya, maze igihe tukiri mu by'iyi si bihindagurika, imitima yacu igira igitereko ahaba ibyishimo by'ukuri. Ku bwa Yezu Kristo umwana wawe n'umwami wacu, Imana mubana mu gategeko n'ubwo ari umutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyetesaloniki. Bavandimwe, ku byerekeye amaza y'umwami wacu Yezu Kristu no ku byerekeye uko tuzakoranira iruhande rwe, hari icyo twabasaba. Muramenye ntimugahagarike imitima vuba ngo mucike igikuba mubitewe na bamwe biha kubemeza ko umunsi wa Nyagasani waba wageze, bitwaje ubuhanuzi batugerekaho n'andi magambo tutigeze tuvuga, cyangwa se amabaruwa ngo twaba twaranditse. Rwose ntihazagire ubabeshya na busa. Ngicyo icyo yabatoreye ibigirishirije inkuru nziza twamamaza, kugira ngo muronke ikuzo ry'umwami wacu Yezu Kristo. None rero bavandimwe, nimukomere kandi mukomeze ubutagerura inyigisho z'uruhererekane twabagejejeho, ari mu magambo ari no mu nyandiko. Umwami wacu Yezu ubwe hamwe n'Imana umubyeyi wacu wadukunze, maze ku neza ye akaduha kwizera ihumure ritazashira, bonyine nibabahumurize kandi babahe gukomera mu byiza byose mukora cyangwa muvuga. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho araje, aje gucira isi urubanza. Nimuvuge mu mahanga muti, Uhoraho ni umwami, yashinze isi yose ntihungabana, imiryango yose ayicira urubanza rutabera. Uhoraho araje, aje gucira isi urubanza. Ijuru niryishime kandi isi nihimbarwe, inyanja niyorome n'ibiyirimo byose, imisozi nisabagire kimwe n'ibiyisesuyeho byose. Uhoraho araje, aje gucira isi urubanza. Ibiti byose by'ishyamba bivugiriza impundu icyarimwe mu maso y'Uhoraho, kuko aje gutegeka isi. Uhoraho araje, aje gucira isi urubanza. Nimwunamire Uhoraho wisesuye ubutagatifu, azacira isi urubanza mu butabera, arucire n'imiryango mu butagereranya bwe. Uhoraho araje, aje gucira isi urubanza. Ijambo ry'Imana ni irinyabuzima, rityaye kurusha inkota y'amogi abiri, ricengera ibitekerezo by'umutima wacu. Haleluya.
Nyagasani Yezu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yezu aravuga ati nimwiyimbire bigisha amategeko n'abafarisayo b'indyarya, mwe mutanga igice cya 10 cy'isogi n'icy'imbwija n'ikinyabutongo, mwirengagije ingingo zikomeye z'amategeko: ubutabera, imbabazi no kutaryarya. Ngibyo ibyo mwagombaga gutunganya mutirengagije n'ibindi. Mwabayobozi bahumye mwe, mumimina umubu ariko mukamira bunguri ingamiya. Nimwiyimbire bigisha amategeko n'abafarisayo b'indyarya, mwe musukura inkongoro n'imbehe inyuma gusa, naho imbere huzuye ubwambuzi n'ingeso mbi. Umufarisayo w'impumyi, banza usukura inkongoro imbere, n'inyuma habonereho kuba hasukuye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Urasingizwa Kristu. Bakristo bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Imvugo ya Yezu Kristo turayimenyereye, ni imvugo ishingiye ku kuri. Yezu ntabwo yigeraga aca ibintu ku ruhande, yabwizaga abantu kuri kose agira ngo abafashe guhinduka. Dufite urugero rufatika muri Ivanjiri tumaze kumva. Ni Ivanjiri irimo amagambo akakaye nkuko twabyumvise, kandi aka ni agace gatoya kayo kuko urebye mutwe 23 w'Ivanjiri ya Matayo hafi ya wose, uwo mutwe urimo amagambo nk'aya ngaya yaremereye. Inyigisho twumvise ni inyigisho yihariye Yezu yageneye abigisha amategeko n'abafarisayo. Yezu yafashe umwanya, afata umwanya uhagije yitegereza uko babayeho, yitegereza ibyo bavuga n'ibyo bigisha, abigereranya n'ibyo bakora, abigereranya n'uburyo bwabo bwo kubaho, maze asanga mu by'ukuri bariyemeje kubaho mu buryarya. Ijambo indyarya ni Yezu ubwe urikoresha. Ijambo indyarya natwe turarikoresha, tuzi neza icyo rivuga. Bariya abantu bari abigisha amategeko n'abafarisayo, Yezu yabise indyarya kubera ko ibyo babikoraga basa naho biyerurutsa. Twumvise bimwe mu bikorwa byabo Yezu agaya. Icyambere ni ikijyanye n'ituro ryabo, ituro batangaga mu bintu byoroheje cyane, kandi bakumva ko bakoze igikorwa cy'agatangaza. Ubundi tuzi ko ibyanditswe bitagatifu bivuga byerekeye icya 10 abantu basabwa gutanga ku musaruro wabo, kikaba ituro bagenera Imana. Abigisha amategeko n'abafarisayo Yezu arimo gucyaha, buri icyabagaya nuko bitwaza kuba batanze icya 10 kuri ariya maturo batangaga agizwe n'amoko y'imboga twumvise, bagatangira ituro ryabo riciriritse, bakumva byabagize intungane mu maso y'Imana. Mu by'ukuri hadukwiye kumva neza, ntabwo Yezu agaya abatanga ituro bahereye kuri bike bafite, ahubwo Yezu araduhwitura bariya bitwaza ko batanze ituro ndetse ryoroheje, bakumva barakurikije amategeko, bakumva ko ibintu byatunganye,
ntibite ku bindi bikorwa by'ingenzi. Iby'ingenzi Yezu yabivuze ni ibikorwa by'ubutabera. Icy'ingenzi ni ukugira imbabazi n'impuhwe. Birumvikana ibingibi nibyo bifite agaciro gakomeye kandi nibyo Imana idusaba mbere na mbere. Mu ivanjiri ikindi twumvise Yezu agaya kubigisha amategeko n'abafarizayi ni ugushyira imbere imihango yo gusukura inyuma ibikoresho, nyamara ntibite ku isuku y'imbere. Isuku y'imbere Yezu ashaka kuvuga birumvikana ni isuku y'umutima. Icyo Yezu asaba bari abantu kandi natwe dusaba ni ukumenya kwita ku cyo twakwita isuku y'umutima wacu. Bavandimwe, ni byiza guhagarara umuntu akareba uko umutima uteye. Umuntu agahagarara akibaza ati umutima wanjye uhagaze ute? Umutima wanjye uhatse iki? Umutima wanjye wibitsemo ayahe marangamutima? Ibi ngibi bihuje n'ibyo Yezu yigeze kubwira nanone abafarizayi, avuga ati ntabwo gishyirwa mu kanwa aricyo gihumanya umuntu, ahubwo ikiva mu kanwa nicyo gihumanya. Ibi kandi birumvikana kuko imbere h'umuntu ni ukuvuga mu mutima we niho haturuka ibitekerezo byose. Iyo ari ibitekerezo byiza bibyara ibikorwa byiza, byaba bibi kandi nanone birumvikana bikaba imvano y'ibikorwa bibi. Bavandimwe, ibi byose Yezu yagiye akunda kubigarukaho agamije gufasha abantu kwimakaza iyobokamana nyaryo. Iyobokamana nyaryo ntabwo rishingiye ku migenzo runaka, ahubwo iyobokamana ry'ukuri rishingiye ku mutima urangwa n'urukundo, ku mutima urangwa n'impuhwe. Iyobokamana ry'ukuri ni irishingiye ku bikorwa by'urukundo, ni irishingiye ku butabera n'indi migenzo myiza ivanjiri idutoza. Ibi ni byiza kongera kubyiyibutsa nk'abakristu, kuko akenshi dushobora gutwarwa n'imigenzo, dushobora gutwarwa n'imihango y'idini, imihango y'idini tugenera ndetse umwanya utari mutoya, bikadutwara tukumva ko byose byatunganye, nyamara wenda hari byinshi by'ingenzi Imana n'abavandimwe bategerejeho tutatunganyije uko bikwiye. Ikindi Yezu adusaba cyane cyane ni uguhuza ibituri ku mutima n'ibyo tugaragaza inyuma. Yezu aradusaba kubaho mu kuri kw'ivanjiri, ntitubeho mu kinyoma. Ibyo tugaragaza inyuma bikaba bihuje n'ibyo twifite mu mutima wacu, kuko n'ubundi nta kintu cyacu Imana itazi, nta kitabona. Imana ibona byose, ikamenya n'ibiri mu nkebe z'umutima wacu. Bavandimwe, dusabe kugira ngo tugendere ku murongo kuri Imana ishaka, kuko burya ari byo ubwabyo bitanga amahoro. Ugendera mu kuri kw'Imana nta kindi aba yikanga, nta kindi yakwikanga. Ndetse na ziriya mpaka zerekeye umunsi wo kuza kwa Nyagasani twumvise mu isomo rya mbere, ntabwo bene ziriya mpaka nazo zadukura umutima, kuko nta shingiro zaba zifite. Nta shingiro zaba zifite kubera ko uriya munsi uramutse ugeze ibyo byose wasanga twiteguye, wasanga umutima wacu witeguye kwakira Nyagasani uko bikwiye. Icyo gihe ibintu bikagenda neza. Dusabe no kugira ngo duhore tugamije kubaho mu kuri, tubeho mu kuri ari mu mvugo ari no mu ngiro, ubuzima bwacu tubuhuze n'icyo Imana ishaka. Nyagasani Yezu nabane namwe.
ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Kongeye guhura kugira ngo dusabe Nyagasani Yezu ngo akomeze abane natwe. Tunamusaba ngo twigishe, atubwire ijambo riduhumuriza, ijambo ridufasha. Kandi tunatura Imana ibyifuzo bitandukanye dufite mu mitima yacu. By'umwihariko turifatanya n'imiryango isabira ababo bitabye Imana. Turifatanya n'umuryango wa Nizeyimana Philippe n'Uhabimana Vedaste basabira umubyeyi wabo Beata Mukamuzima bitabye Imana. Umuryango wa François Ntagozera urasabira François Ntagozera na Veridiane Mukarunyange na Francine Kamugisha bitabye Imana. Umuryango wa Maître Rutagengwa Mukiga Safari urasabira uwo Maître Rutagengwa Mukiga Safari witabye Imana. Umukristo arasabira Alfred Mutebwa witabye Imana, akanasabira na Rozo muri Purgatori. Umuryango wa Gakindi Vincent urasabira umwana wabo Muratwa Gakindi Camilla witabye Imana. Turifatanya kandi n'umuryango usabira umwana wabo w'Umukiza Ivan witabye Imana. Abana bo mu muryango wa Adeyeye Denis na Nyiranduwumwami Agnes barasabira ababyeyi babo, babasabira iruhuko ridashira. Turifatanya n'umukristo usabira abe bose bitabye Imana. Turifatanya kandi n'imiryango ishimira n'ifite ibyifuzo bitandukanye. Turifatanya n'umukristo usabira umwana we ngo Yezu Nyirimpuhwe amuhindurire amateka kandi amuhe ingabire za Roho Mutagatifu binyuze ku mubyeyi Bikira Mariya. Umuryango urashimira Imana kubera isabukuru y'imyaka 12 umwana wabo Daniel Mariela amaze avutse. Nyiramariza Beatrice arashimira Imana ibyiza yamukoreye binyuze ku mubyeyi Bikira Mariya. Turifatanya kandi n'umubyeyi usabira abana be kugira ngo barusheho kubana n'Imana binyuze kuri Bikira Mariya utabara iteka. Natwe twese dufite ibyo dusaba Imana, mucyo tubyereke Nyagasani, tumwegurire imitima yacu kandi tumusabe ngo dukomere mu kwemera. Tuzira ko turi abanyantege nke, turi abanyabyaha, ko rimwe na rimwe turi indyarya, kuko Yezu uyu munsi abitwibutsa. Iyo tuje imbere y'ubwiza bw'Imana twibuka ko turi abanyabyaha. Rero mucyo twiringire impuhwe z'Imana, tumusabe imbabazi. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose umucumi rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze no mu byo nirengeje gutunganya. Umucumi rwose nicyo gituma nirinda Mariya Mutagatifu mubikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe munsabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, dukize ibyaha byacu maze izatugeza mu bugingo bw'iteka. Amen. Tu
dusabe. Nyagasani Imana yacu, wowe utuma abayoboke bawe bahuza umugambi, uha umuryango wawe gukunda icyo utegeka no guharanira ibyo basezeranya, maze igihe tukiri mu by'iyi si bihindagurika, imitima yacu igire igitereko ahaba ibyishimo by'ukuri. Kubwa Yezu Kristo umwana we n'umwami wacu, Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyatesaloniki. Bavandimwe, mu izina rya Nyagasani Yezu Kristu tubategetse kwirinda umuvandimwe wese w'inyandagazi udakurikiza inyigisho n'umuco mudukomoraho. Muzi neza ukuntu mugomba kudukurikiza. Ntabwo twigeze tuba inkorabusa iwanyu. Nta n'umwe twigeze dusaba umugati wadutunze, ahubwo ijoro n'amanywa mu mvune n'imiruho twarikoreraga ubwacu kugira ngo hatagira n'umwe muri mwe tugora. Si ukuvuga ko tutari tubifitiye uburenganzira, ahubwo twashakaga kubabera urugero mukurikiza. Igihe twari iwanyu twabahaye uyu mugambi tuti: niba hari udashaka gukora ajya areka no kurya. Nyagasani Nyiramahoro ubwe Nyagasani Nyiramahoro ubwe nabagwirize amahoro aho muri hose n'igihe cyose. Nyagasani abane namwe mwese. Iyi ndamutso ni njyewe ubwanjye Pawulo uyibandikiye, kandi mu mabaruwa yanjye yose nicyo kizabemeza ko ari njyewe, nuko nandika. Muhorane iteka ineza y'umwami wacu Yezu Kristu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho agakurikiza inzira ze. Azatungwa n'ibivuye mu maboko yawe, uzahirwe kandi byose bigutunganire. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Nguko uko ahabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho. Uzagira amahirwe muri Yeruzalemu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Ijambo ry'Imana ni irinyabuzima, rityaye kurusha inkota y'amugi abiri, ricengera ibitekerezo by'umutima wacu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yezu aravuga ati: nimwiyimbire bigisha amategeko n'abafarizayi b'indyarya, mwe mumeze nk'imva zirabyingwa.
inyuma ni nziza, naho imbere zuzuye amagufa y'abapfuye n'ibihumanya by'ubwoko bwose. Namwe niko mumeze. Imbere y'abantu mwigira intungane, nyamara mu mutima haganje uburyarya n'ubugome. Nimwimbire bigisha amategeko n'abafarisayo b'indyarya, mwe mwubakira imva z'abahanuzi, mugasukura ibituro by'intungane, mukavuga ngo iyo tubaho mu gihe cy'abasokuruza bacu ntituba twarafatanyije nabo kumena amaraso y'abahanuzi. Bityo mukihamya ubwanyu ko muri abana babishe abahanuzi. Ngaho nimwigane basokuruza banyu, maze mubarenze ubugome. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Asingizwa Kristo. Bakristo bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Uyu munsi turongera kubona Yezu yigisha ameze nk'urakaye, avuga imvugo ikakaye, ayibwira nyine abamwumvaga ngo nimwiyimbire. Tuzi ko abivuga kenshi, by'umwihariko mu Ivanjili ya Matayo abazi gusesengura bavuga ko nibura harimo izo za mwiyimbire zigera nko kuri 7 cyangwa 8, aho ababwira ababigisha amategeko, no kuvuga abantu bari barize amategeko y'idini y'Imana, no kuvuga abantu bari barize Bibiliya cyane mu gihe cyabo, abenshi ngo n'amategeko menshi barayafashe mu mutwe. Hanyuma n'aba bitwa abafarisayi bari abantu bafite ishyaka rikomeye ryo kubungabunga ukwemera kw'idini yabo. Bari abantu rero benshi bemera Imana, bafite ubushake bwinshi bwo kwikorera, bakanitanga cyane, bagakora byinshi ku buryo binagaragarira buri bantu bose bababonye. Ariko aha twumva ko Yezu nyine abareba, aba yarabitegereje, aba yarabonye uko bigisha abandi, ariko agasanga hari ikintu kibuze. Asanga mu buzima bwabo hari ikintu kitagenda neza, nko kubabwira ngo kumenya Imana, kumenya Bibiliya, kujya gusenga, kwigisha abandi neza ntibihagije. Ese ibyo mwigisha mwe mubishyira mu bikorwa gute? Ese ibyo muvuga, ibyo mubwira abandi, ese mwe murabikurikiza? Uyu munsi rero twumva nyine Yezu ababwira ati ntimukabe indyarya. Ni nkaryo jambo rikomeye uyu munsi ababwira ati mwebwe mufite byinshi mwigisha, mukagira byinshi mugaragaza mu ruhame, ariko mu mitima yanyu harimo ibintu bibi, haraboze, harimo urupfu. Iyi mvugo, iyi nyigisho twumva muri Bibiliya ni nk'aho Yezu aba yarakoze urugendo rurerure, ava aho yigishirizaga mbere, haba i Nazareti, haba mu Galileya, akaba amaze kugera i Yerusalemu. Tuzi ko wari wo murwa w'icyo gihe, ariko ni naho nyine Yezu yaje gupfa, yaje gufatwa akicwa. Aha rero ni nk'aba amaze kugera aho ngaho i Yerusalemu. Yari amaze kugenda mu ngoro ziri aho ngaho, akareba abigisha amategeko bari mu murwa, ibyo byiza bakoraga, ibyo bigishaga, ariko akavuga ati reka mbabwire, ndababwiza ukuri, ntabwo mbahishira, ntacyo nca ku ruhande. Niyo mpamvu rero nyine ababwira inyigisho ikakaye, nimwiyimbire mwe mwigisha ibi, ariko mudakora ibyo mwigisha. Uyu munsi Yezu akaba ari nko kuvuga ngo namwe nimushyire mu bikorwa ibyo mushishikariza abandi, ibyo mwigisha ku munwa, ibyo muvuga nibive mu mitima yanyu, mureke kuba indyarya. Uyu munsi natwe dushobora kumva Yezu abitubwira uyu munsi, bityo ni umwanya wo kugira ngo Yezu natwe dukangure, kongere twirebe mu buzima bwacu. Ese aho ibyo twemera, ibyo dutoza abandi, ibyo tuvuga, ese mu buzima bwacu twebwe tumeze gute? Ese iyo Yezu arebye mu mitima yacu
n'icyo abona. Kumva ko ahabwira abafarisayo n'abigisha amategeko ati rwose ati mumeze nk'imva za zindi nyuma bubakira neza bakazisiga neza zikaba zigaragara neza, ariko imbere harimo ibihumanya, harimo amagufa. Dusabe kugira ngo natwe Nyagasani aduhe imbaraga zo kumenya kuvugisha ukuri, kutabindyarya. Akenshi mu buzima bwacu dushobora kugira ibyifuzo byiza, ariko akenshi ntitubishyire mu bikorwa uko tubishaka. Akenshi ugasanga nyine umuntu arabeshya, ugasanga umuntu akoze bimwe akagira ibyo yihisha inyuma ariko agamije ibindi. Ibyo uyu munsi dusabe ngo Nyagasani adufashe atwigishe kuba umunyakuri nk'uko Yezu yari umunyakuri. Kumva ko asoza abwira abo yigisha akababwira ati ndabizi nimbabwira ibi murandakarira, ndabizi ko mutabyemera, ndabizi ko mufite ubugome. Akavuga ati ahubwo nimurushe abasokuruza banyu mubarenze ubugome. Yezu yari azi ko muri iyo minsi mu by'ukuri bazamwica kubera ko ababwiraga nyine ukuri gukakaye. Uyu munsi dusabe kugira ngo kuri Yezu ashishikariza abo yabwiraga iki gihe, natwe kuturange mu buzima bwacu, duharanire kuvugisha ukuri kandi tunabitoze n'abandi. Sinzi uwavugaga ko akenshi abana biga kubeshya bakabyigira mu miryango, kubera ko hari babona rimwe na rimwe umubyeyi umuntu aje kumureba akamubwira uti jya nimubwire ko ndahari. Akenshi umwana nawe akagenda akavuga ati papa mbwiye ko adahari, cyangwa se mama arambwiye ngo ntahari. Ariko umwana aba abivuze atabitekereje, ariko akenshi akabikurana, akabona ko nyine ushobora kuvuga ikintu ariko ntaba ari icyo ukora, cyangwa se ukavuga ibihwanye n'ibiri byo. Ibyo dusabe kugira ngo natwe tujye tuba ingero nziza kuba tureba, kuba turera, kuba dushinzwe. Ibyo twemera, ibyo dushishikariza abandi byigaragarize mu buzima bwacu. Icyo ni nacyo Pawulo Mutagatifu asa n'ugarukaho mu isomo rya mbere twumvise muri ibaruwa yandikiwe ngo Abanyatesaloniki, aho Pawulo Mutagatifu abwira abo yandikira ati ntimukabe inyandagazi, ntimukabe imburamukoro. Pawulo Mutagatifu avuga ati murebe urugero twabahaye ubwo twari kumwe namwe, twarabigishaga ariko ntabwo twigeze dushaka gutungwa n'umunwa wacu gusa, ntabwo twatungwaga n'inyigisho twabahaga gusa. Aranavuga ati twari kuba tubyemerewe ko tuza tukabigisha mwarangiza mukadutunga. Ariko akavuga ati oya, ntabwo ariko twabigenje, ahubwo nubwo twakoraga ibyo byiza twaranakoraga, twatungwaga n'amaboko yacu. Namwe muturebereho. Ni bya bindi nyine twavugaga, gutanga urugero rwiza. Umuntu ashobora kwibaza impamvu Pawulo Mutagatifu abwira ibi ngibi abo yandikira. Mu ntangiriro za Kiliziya muri ibi bihe Pawulo Mutagatifu yandika, habaga hari n'inyigisho zivuga ngo Yezu agiye kugaruka. Hari benshi bumvaga ko nk'uko tubyumva mu Ivanjiri, hari abo bavuga bati mugende Yezu azagaruka, abamarayika ndetse babwira n'abigishwa be bati uko mumubonye agenda ni nako azagaruka. Abenshi bumvaga ko Yezu azagaruka bakiri ku isi, ndetse mu ntangiriro za Kiliziya benshi bakumva ko ari hafi. Ibyo rero bigatuma hari n'abantu barabanebwe, bakavuga ati ese niba Yezu agiye kuza ejo, ese niba isi igiye gushira, ubu hari impamvu yo kuvunika uyu munsi? Twicarire dusenge twitunganye, Yezu aze atwijyanire. Pawulo Mutagatifu rero abagira ngo abakangurira babwira ati oya, ibyo ntabwo ari byo, bwo n'ubunebwe, nimukore mutungwe n'umurimo wanyu. Muri iki gihe turi mu bihe bikomeye bya coronavirusi, muri iki gihe hari benshi batabasha kujya ku murimo wa wundi wabatungaga, kugira ngo n'umwanya wo gusabira hari abantu bose bari bafite ikibatunze, ubu ngubu bakaba nta murimo bafite. Abo tubazirikane tubereke Nyagasani turi mu bihe bikomeye, aho benshi nyine batabasha gukora kubera impamvu zitandukanye. Abo tubazirikane, ariko n'abafite umurimo nabo tubasabire ngo uwo murimo bafite bumve ko ari impano Imana yabahaye, bawukore neza, bawunoze neza. By'umwihariko binabere n'abandi urugero, cyane cyane nyine nk'ababyeyi, iyo mukora neza abana babareberaho.
ni henshi wumva iyo umubyeyi, iyo abantu bibuka umubyeyi, akenshi kimwe mu bigarurwa ni ukuvuga ngo kanaka yakundaga umurimo. Kimwe mu byo namwigiyeho ni uko yakundaga umurimo. Umurimo rero ni ikintu cy'ingenzi uyu munsi Pawulo Mutagatifu adushishikariza gutekerezaho. Ngira ngo akenshi twese tubona itabaza, tubona buji iyo yaka uko bigenda. Itabaza riraka kenshi rikaduha urumuri, rikatumurikira, nubwo hari aho rikoreshwa ari nk'umutako, ariko riba rifite n'uko kuntu rituzanira urumuri rwiza, ikintu cyiza. Ariko umuntu atekereje kuri icyo kimenyetso cy'itabaza, mubona ko uko ritanga urumuri ni nako ubwaryo rishya, cyangwa rikagenda rishonga, rikagenda rishira, ariko rikaba ryatanze urwo rumuri rwiza. Ngira ngo akenshi mu buzima bwacu umurimo ujya kumera nk'icyo ngicyo. Gukora kenshi biravuna. Hari abantu benshi bashimishwa no kuba bakwicara gusa akarya akanezerwa. Gukora biravuna, turabizi, bisaba kwihangana, bisaba gukomera, kwihanganira ibigoye, ariko umurimo uravuna. Ariko akenshi tukanazirikana ko umurimo dukora hari urumuri utanga, hari ibyiza utanga. Dusabe kugira ngo bafite umurimo babashe gukomera, nabo bajye bumva ko ari nk'iryo tabaza bahawe ubwo butumwa bwo kumurikira abandi, ariko ko bitizana, ko iyo ushaka kumurika hari muri wowe ibyo ugomba gutanga, hari ibyo ugomba kwigomwa. Dusabe kugira ngo ku gaciro k'umurimo gakomeze kogere, ariko nyine tunazirikana n'abatagafite, ngo Imana iyo itanga byose ikomeze ibiteho. Tunasabira igihugu cyacu muri iyi minsi kugira ngo iki cyorezo twumva ko kiri gukaza umurego, cyane cyane iwacu. Imana itube hafi, Imana iturinde ku bwacu, kugira ngo hari byinshi tutakwishoborera, ariko twishyire mu biganza by'Imana. Tunasabira abantu benshi bagizweho ingaruka n'indwara, hari benshi bamaze kwandura, imiryango yabo, abo bose bakeneye guhumurizwa. Mucyo tuzirikane, tubereke Nyagasani. Dusabire n'abandi banyantege nke bose, abarwaye, abafite imitwaro ibaremereye muri iyi minsi, kugira ngo Nyagasani Yezu waje kutwigisha ukuri, waje kutubera urumuri, nabo abegere, abane nabo. Nyagasani Yezu nabane namwe. Thank you.